Muraho. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe icyigisho kivuga ngo ubuntu n'amategeko. Ubuntu n'amategeko. Mbere yuko dutangira reka dusenge. Data mwiza turagushimye. Tugushimiye ko ubwo twari ducumuye turi abo kurimbuka. Watuboneye igisubizo cyuzuye kandi cy'iteka ryose. Uduha isezerano ryo gucungurwa kandi urarisohoza. Ndakwinginze ngo ubibwire imitima yacu kandi uduhe kubyemera. Uduhe kwemera igitambo cyuzuye cyo muri Kristo Yesu, kuko niho tubona ubugingo. Muri aka kanya sanga imitima y'abana bawe, ubabwire ko bacunguwe kandi bafite ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen. Ubuntu n'amategeko. Iyo umuntu avuze ngo ubuntu n'amategeko, akenshi iyo abantu bumvise gutsindishirwa n'ubuntu kubwo kwizera, bahita batangira gutekereza ko umuntu atesheje agaciro amategeko. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera ntabwo bikuraho umwanya w'amategeko. Amategeko nayera kandi aratungana. Yesu yabivuze neza ati muri Matayo 5:17 kugeza 19 haravuga ngo mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe. Sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato. Kugeza aho byose bizarangirira, nuko uzica rimwe ryo muri ayo mategeko naho ryaba ryoroshye hanyuma y'ayandi akigisha abandi kugira batyo, mu bwami bwo mu ijuru azitwa muto rwose. Ariko uzayakora akayigisha abandi, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Ndagira ngo mvuge noneho mbabwire ngo udakomeza amategeko cyangwa akigisha abandi kutayakomeza, uwo abatandukanije neza n'ubutumwa bwiza. Iyo nyigisho itandukanye by'ihabya n'ubutumwa bwiza, kuko amategeko ni ay'ukuri, arera kandi arakiranuka. Amategeko ni imico y'Imana. Imico y'Imana ntihinduka. Bityo rero ntabwo Kristo yaje gukuraho imico y'Imana. Ntabwo yaje gukuraho amategeko. Kristo yaje kuyakomeza. Ariko se ubuntu n'amategeko bifitanye ibihe sano? Ubuntu n'amategeko bifitanye irihe sano? Nk'uko nakomeje kubigarukaho mu byigisho byabanje, umuntu amaze gucumura itegeko ryagombaga kumusaba gupfa, kuko itegeko iryo ryavuga ngo nurya kuri kiriya giti no gupfa uzapfa. Nuvuga ngo itegeko ryagombaga kubona iryabyo, kuko ryasabaga umuntu gupfa, nta kindi cyamusabaga. Kristo yaje rero kugira ngo umuntu abashe gupfa, itegeko ribone icyo ryasabaga. Ntabwo Kristo yaje gukuraho amategeko, ahubwo yaje gukora icyo amategeko yasabaga. Kuko yaraje, inyoko muntu yose ihurizwa muri we, bityo umuntu arapfa, itegeko ribona icyo ryasabaga. None mu buntu cyangwa se gutsindishirizwa n'ubuntu bivuze kudakurikiza amategeko? Kuko twatsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera gusa.
ariko nubwo twatsindishirijwe n'ubuntu kubwo kwizera gusa, ntabwo bikuraho umumaro w'amategeko. Ese umumaro w'amategeko ni uwuhe ku munyabyaha? Umumaro w'amategeko ni uwuhe ku munyabyaha? Nk'uko twabibonye mu Baroma igice cya 3:19, ngo amategeko yaziye kugira ngo akanwa k'umunyabyaha kazibwe, umuntu amenye ko ari umunyabyaha. Kuko amategeko ni imico y'Imana. Iyo umuntu yakubise amaso amenya ububi bwe, kuko yigereranya n'imico y'Imana akabona yambaye ubusa. Amategeko nk'uko twabivuze ni ayera kandi arakiranuka. Ariko amategeko kuko twayishe, kuko turi abanyantege nke kandi turi abakamere, ntidushobora kuyakurikiza. Mu Baroma igice cya 7:14 haravuga ngo tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka, ariko ngewe ndi uwa kamere, kandi ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Umuntu wa kamere rero, umuntu waguriwe gutegekwa n'ibyaha, ntashobora gukurikiza amategeko, kuko amategeko ni imico y'Imana. None se isano ry'amategeko n'ubuntu ni irihe? Dusome mu Baroma igice cya 8:3-7 haravuga ngo kuko ibyo amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke zacu za kamere, Imana yabishoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamere ho iteka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohorezwe muri twe. Ibyo amategeko yananiwe gukora, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, acira ibyaha bya kamere ho iteka. Ku musaraba Kristo yaciriye ibyaha bya kamere ho iteka, kuko yahanwe igihano cyuzuye cy'icyaha. Amategeko abona icyo yasabaga. Noneho amaze guciraho ibyaha, cyangwa se amaze gucira ibyaha bya kamere ho iteka, atuma gukiranuka kw'amategeko gusohorezwa muri twebwe. Ngo kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohorezwe muri twe, abadakurikiza bya kamere y'umubiri, ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Mu mubiri, muri kamere, ntidushobora gukurikiza amategeko y'Imana. Kubera iki? Kuko amategeko ari ay'umwuka. Mu mwuka, abakurikiza iby'umwuka nibo bana b'Imana, kandi kuko amategeko ari ay'umwuka, gukiranuka kw'amategeko gusohoreza muri twebwe. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza ibya kamere y'umwuka bita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo buhoraho. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana, ndetse ntushobora kuyumvira. Umutima wa kamere ni umwanzi w'Imana. Kubera iki? Kuko udashobora kumvira amategeko. Umutima wa kamere ni uw'umubiri, kandi iby'umubiri ntibishobora gukurikiza cyangwa se gukora iby'umwuka, kandi amategeko ni ay'umwuka. Uw'umwuka niwe ushobora gukurikiza amategeko, kuko amategeko ni ay'umwuka.
muri kamere yacu ntabwo dushobora gukurikiza amategeko y'Imana. Yohana igice cya 3:6 avuga ngo ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri, ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Amategeko ni ay'umwuka. Iby'umubiri rero cyangwa kamere yacu y'umubiri ntishobora kubyargura iby'umwuka, kuko ibibyarwa n'umubiri nabyo ni umubiri, ibibyarwa n'umwuka nabyo ni umwuka. Mu gice cya 7 cy'Abaroma, Pawulo yagerageje guhuza amategeko n'ubuntu. Muri Matayo 5:21-22 kugeza kuri 48, Yesu yavuze neza uburyo amategeko ari ay'umwuka, binagoye ko kamere yayakurikiza, cyangwa se umuntu wo muri kamere yakurikiza amategeko y'Imana. Yaravuze ngo mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice, uwica akwiriye guhanwa n'abacamanza, ariko njyeweho ndababwira yuko umuntu wese urarikira mwene se akwiriye guhanwa n'abacamanza. Umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'abacamanza. Mwumvise ko byavuzwe ngo ntugasambane, njyeweho ndababwira yuko umuntu wese ureba umugore akamwifuza aba amaze gusambana nawe mu mutima we. Mwumvise ko byavuzwe ngo ukunde mugenzi wawe wange umwanzi wawe, ariko njyeweho ndababwira nti mukunde abanzi banyu, musabire ababarenganya, namwe mube mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Namwe mube mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Ese muri kamere muntu utekereza ko ushobora kugera ku gutungana kw'Imana? Ntabwo bishoboka. Uwibwira ko ashobora gukurikiza amategeko y'Imana muri kamere ye, muri Adamu wa mbere, arakora ibidashoboka kuko ntashobora kubigeraho. Wagerageza gukunda mugenzi wawe, ariko nta nubwo ushobora kumukunda nk'uko wikunda. Nk'uko Yesu yabivuze, avuze ngo amategeko yose asohorezwa mu mategeko 2: ukundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ese uvugishije ukuri, ushobora gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda? Ese uvugishije ukuri, usibye impano y'Imana, usibye kuba mwuka ashobora gukorera ibyo mu mibereho yawe, ese wakunda mugenzi wawe cyangwa wakunda umwanzi wawe? Wakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda? Wakunda umwanzi wawe? Ese wagera ku gukiranuka, ugakiranuka nk'uko so wo mu ijuru akiranuka? Mu Bagalatiya 3:10 havuga neza ko umuntu wiringira gukiranuka kuvuye mu mategeko ni ikivumi. Kubera iki ari ikivumi? Umuntu utekereza ko azakizwa no gukurikiza amategeko ni ikivumi. Kubera ko ari ikivumi? Ni ikivume kuko umuntu agomba gukurikiza amategeko kugira ngo mukize, agomba kuyakurikiza kugeza ku kanyuguti ka iyota gatoya. Nuvuga ngo nta tegeko rito nta rinini, kugeza igihe yibuza gutekereza nabi.
kugeza igihe yibuza kurarikira umugore wa mugenzi we, kugeza igihe agomba gukunda umwanzi we nk'uko yikunda. Ese utekereza ko muri kamere bishoboka? Mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 16 kugeza wa 19 haravuga ngo, ndavuga nti muyoborwe na mwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga. Ibyo bihabanye, kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa na mwuka, ntiba mugitwarwa n'amategeko. Ku murongo wa 19 niho havuga ngo imirimo ya kamere iragaragara niyi: gusambana, gukora ibiteye isoni, gutukana, gukora iby'isoni nke. Ibyo ngibyo nibyo kamere ibyara. Ntabwo kamere ishobora kubyara imbuto za mwuka, kuko imbuto za mwuka niho harimo ngo, ariko rero imbuto za mwuka ni urukundo, urukundo rutikunda, urukundo rwitanga. Urwo ni rw'Imana idusaba, ariko muri twebwe ntabwo turufite, ntidushobora no kurubona. Ariko muri Kristo Yesu, kuko ari we ufite urwo rukundo rwitanga, kuko tuba duhindutse umwe, turi ishami ari umuzabibu, twera imbuto kuko turi ku muzabibu. Abagalatiya 2:16-21 havuga ngo, nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Kristo Yesu kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera, bitavuye ku mirimo itegetswe n'amategeko, kuko ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Simpindura ubusa ubuntu bw'Imana, kuko niba gukiranuka kuzanwa n'amategeko, Kristo yaba yarapfiriye ubusa. Niba gukiranuka kuzanwa n'amategeko, Kristo yaba yarapfiriye ubusa. Ariko nta nubwo ubuntu buhindura ubusa amategeko, ahubwo ubuntu buduha imbaraga zo gukomeza amategeko. Timoteyo 2 murongo wa 1 rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 1 umurongo wa 9 haravuga ngo, yadukijije ikaduhamagara guhamagara kwera, itabitewe n'imirimo yacu, ahubwo bitewe n'uko yabigambiriye ubwayo no kubw'ubuntu bwayo twaherewe muri Kristo Yesu uhereye kera kose. Ni ukuvuga ngo twakijijwe n'ubuntu, ntabwo ari imirimo. Mu Baroma igice cya 8 guhera ku murongo wa 7 haravuga ngo, kandi ndagira ngo nkwibutse ko hanze ya Kristo, hanze y'isezerano, uri uwa kamere. Abaroma reka duhere hejuru byo mu Bagalatiya haravuga ngo, ibi byonyine nibyo nshaka kumubwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka, cyangwa se nuko mwumviye mukizera? Mbese ibaha umwuka igakora ibitangaza muri mwe, ibikoreshwa nuko mukora imirimo itegetswe n'amategeko, cyangwa nuko mwumvise mukizera?
nk'uko Aburahamu yizeye Imana bikamuhanyirizwa no gukiranuka, mumenye yuko ari nako abiringira kwizera ari bo bana ba Aburahamu. Nuko abiringira kwizera bahanwa umugisha na Aburahamu wizeraga. Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume, kuko handitswe ngo havumwe umuntu wese uhirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore. Biragaragara yuko ari nta muntu uzatsindishwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Kugira ngo umugisha w'Aburahamu ugere ku banyamahanga bawuheshejwe na Kristo, kwizera kubona uko kuduhesha wa mwuka twasezeranije. Bene data, ibi ndabibabwira nk'umuntu, uwo ni Pawulo. Isezerano naho ryaba ari iry'umuntu, iyo rimaze gukomezwa nta muntu washobora kuryica cyangwa ngo aryongereho. Nuko rero byasezeranijwe Aburahamu n'urubyaro rwe, nyamara Imana ntirakavuga iti imbyaro nko kuvuga ngo benshi, ahubwo ni urubyaro rwawe nko kuvuga ngo muri Kristo Yesu. Ibyo mvuze ni ibi: ni uko isezerano Imana yasezeranye mbere ritakuweho n'amategeko yaje hashize imyaka 450 ngo aryice cyangwa avugurure uwarisezeranije. Kuko iyo umurage uva mu mategeko waba utakivuye mu masezerano byasezeranijwe, ariko dore Imana yawuhaye Aburahamu imusezeranije. Ni ukuvuga ngo iyo umurage uva mu mategeko, isezerano ryari kuba ripfuye ubusa. Nyamara isezerano ryaje mbere y'amategeko. Ntabwo rero itegeko ryaje nyuma ryakuyeho isezerano. Gusa isezerano dufite ni uko mu gucungurwa cyangwa ubutumwa bwiza ari imbaraga ikiza. Muri Kristo Yesu duhinduka ibyaremwe bishya, ariko turanezwa. Mu Bagalatiya igice cya 5 guhera ku murongo 21 haravuga ngo abashaka gutwarwa n'amategeko nimumbwire, ntimurasobanukirwa n'amategeko. Byanditswe yuko Aburahamu yari afite abahungu 2, umwe ari uw'inshoreke undi ari uw'umugeni. Uw'inshoreke yavutse nk'uko iby'umubiri bigenda, naho uw'umugeni yavutse nk'ubw'isezerano ry'Imana, kubw'isezerano ry'Imana. Ibyo biri mu mugani, kuko abo bagore bameze nk'amasezerano abiri. Rimwe ryavuye ku musozi Sinayi ribyarira ububata. Iryo ni ryo rigereranywa na Hagayi. Nuko rero bene data, namwe muri abana b'isezerano nk'uko Isaka yari ari. Ariko nk'uko icyo gihe uwabyawe n'umubiri yarenganyaga uwabyawe n'umwuka, na n'ubu niko bimeze. Na n'ubu niko bikimeze. Mbese ibyanditswe bivugaho iki? Biravuga biti, senda inshoreke n'umuhungu wayo, kuko umuhungu w'inshoreke atabasha kuraganwa n'umuhungu w'umugeni. Nuko bene data, ntitukiri abana b'inshoreke, ahubwo turi abana b'umugeni. Nk'uko mubizi, Aburahamu yari afite abahungu 2. Umwe wabyawe na Hagayi, undi wabyawe na Sara. Ni ukuvuga ngo Isaka na Ishimayeli. Ishimayeli ashushanya amategeko yo ku musozi Sinayi.
Isaka agashushanya isezerano, uwabyawe n'isezerano. Ntibyashobokaga ko rero, nta nubwo bishoboka ko umwana w'umugeni araganwa n'umwana w'inshoreke. Niko bimeze. Ntabwo bishoboka kubangikana gukiranuka kw'amategeko cyangwa ukurikiza amategeko kugira ngo ubone agakiza. Ntabwo ushobora kubibangikanya no kubona agakiza binyuze mu isezerano, aribwo gukiranuka kuzanwa no kwizera. Ni ibintu bibiri bidashobora kubangikanwa, ni kimwe cyangwa ikindi. Ariko ndagira nkubwire ngo inzira imwe rukumbi igera ku bugingo buhoraho ni imwe, ni Kristo Yesu, ni isezerano. Kuko uwiringira imirimo itegetswe n'amategeko ni ikivume, kuko ntashobora kubigeraho. Yabaye bishoboka ko wabigeraho, nta kibazo rwose, kuko bigusaba kugera ku gutungana kw'Imana. Ariko se umuntu wa kamere birashoboka ko yagera ku gutungana kw'Imana? Kuko nk'uko twabibonye mu Baroma igice cya 8:7 aravuga ngo umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo buhoraho. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Bityo rero ntabwo bishoboka kubangikana ngo Imana igereke cyangwa se iheraho ugeze ukurikiza amategeko. Niba ugerageza gukurikiza amategeko ngo uhabwe agakiza, ntibishoboka ko ubibangikanye no kwizera ngo ubone ubugingo. Ni kimwe gusa. Ariko ibyo ntabwo bitesha agaciro amategeko, kuko amategeko nayera kandi agomba gusohorezwa muri twebwe. Ntabwo bikuraho gutungana kw'amategeko, kandi ntibikuraho ko gutungana kw'amategeko kugomba gusohorezwa muri twebwe. Kuko gutungana kw'amategeko, gutungana kw'Imana niko kudukiza, cyangwa gukiranuka kw'Imana niko kudukiza. Gukiranuka kw'Imana rero guhwanye neza n'amategeko y'Imana, kuko byose ni imico yayo. Paulo mu gice cya 7 cy'Abaroma yagerageje cyangwa se yahuje umumaro w'amategeko cyangwa isano hagati y'ubuntu n'amategeko. Yatanze urugero rw'umugore n'umugabo, aravuga ngo nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho, ariko iyo umugabo amaze gupfa, umugore we aba ahambuwe ku mategeko y'umugabo we. Nuko rero nicyo gituma iyo umugabo we akiriho, niba abaye uwundi, umugore yitwa umusambanyikazi. Ariko iyo umugabo we apfuye, ntaba agitegekwa n'ayo mategeko. Nicyo gituma ataba umusambanyikazi naho yacyurwa n'umugabo wundi. Nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba abundi, ari wa wundi wazutse, mubone uko kwerera Imana imbuto. Turareba umugabo n'umugore. Hano hari abagabo babiri n'umugore umwe. Umugore umwe ni unyokomuntu. Abagabo babiri ni Kristo n'amategeko cyangwa ubuntu n'amategeko. Umugabo wa mbere, umugore adashaka kubana nawe ni amategeko, kuko amategeko aramubwira ngo kora ibi, kora ibi, kora ibi, nutabikora urapfa. Ariko umuntu ntashoboye kubikurikiza kuko ni uwa kamere kandi yaguriwe gutegekwa n'ibyaha. Amategeko hari ibintu adafite. Ntashobora kubabarana nawe, ntashobora kukwerekera ibyo ukora, kandi ntashobora kukubabarira. Amategeko ntababarira.
ariko muri Kristo Yesu twabonye imbabazi, ababarana natwe kandi aduha gukiranuka. Icyo Kristo yaje gukora rero, kuko amategeko ntayera, arakiranuka kandi ntazigera avaho. Bityo rero umugabo wa mbere ntiyashoboraga gupfa. Uwashoboraga gupfa ni umugore, kuko n'ubundi umugore apfuye aba batuwe ku mategeko y'umugabo we wa mbere. Kristo rero yaraje atuma dupfa, navuga dupfana nawe, tubaturwa ku mategeko. Ariko mu kubaturwa ku mategeko twabaye uwo wundi ari we Kristo, tubana n'umugabo wacu wa kabiri, ariko umugabo wacu wa kabiri ntabwo atuma tudakurikiza amategeko cyangwa se ibyo dusabwa n'umugabo wacu wa mbere, ahubwo atuma dukurikiza ibyatunaniye igihe twabanaga n'umugabo wacu wa mbere. Aha nicyo Pawulo avuga rero ku murongo waho wa 4. Aravuga ngo nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kuko Kristo yatumye dupfa tuva mu bubata bw'amategeko, kugira ngo mubone uko muba abundi, ari we wa wundi wazutse, kugira ngo tubone uko tuba aba Kristo, ibyaremwe bishya muri Kristo Yesu, ngo mubone uko mwera imbuto z'Imana, cyangwa mwerera Imana imbuto. Kuko tukiri imbata z'amategeko ntibyashobokaga ko tugera ku gutungana kw'amategeko, ariko tumaze kuba imbata za Kristo mu bubata bushya bw'umwuka, twera imbuto za mwuka, arizo imico y'Imana, ariko kwera kw'amategeko. Ubwo twari tukiri abantu ba kamere, irari ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Ariko noneho ntitukigitwarwa n'amategeko, kuko twapfuye ku mategeko yari atuboshye. Nicyo gituma turi imbata mu bubata bushya bw'umwuka, butari ubwa bundi bwa kera bw'inyuguti. Nuko rero tuvuge iki? Amategeko ni icyaha ntibikabeho. Icyakora simba naramenye icyaha iyo nta kimenyeshwa n'amategeko, nuko kuko ntaba naramenye kwifuza iyo amategeko atavuga ngo ntukifuze. Mu mategeko, tukiri imbata z'amategeko, ntibyashobokaga ko tuyakurikiza. Ariko tumaze kubaturwa mategeko, tugiye mu bubata bushya bw'umwuka muri Kristo Yesu, umwuka w'Imana akorera muri twe imbuto za mwuka, tugakurikiza amategeko. Bityo rero ndagira ngo nkubwire ngo ubutumwa bwiza ntabwo bupfobya amategeko, ahubwo ubutumwa bwiza buha agaciro gakwiriye amategeko, kuko bwigisha ko amategeko agomba gukurikizwa, ariko tutiharahaye muri kamere yacu y'inyacyaha ngo dushake gukurikiza amategeko bidashoboka, ahubwo twemeye umwuka w'Imana agakorera muri twebwe, agakurikiza amategeko, kuko amategeko ari imico y'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo muri aka kanya, muri Kristo Yesu, gukurikiza amategeko birashoboka.
mu Baroma 6:4 haravuga ngo kuko Kristo ari we amategeko asohoraho kandi niwe uhesha uwizera wese ukiranuka. Mu Baheburayo 10:16 haravuga ngo iri ni ryo sezerano nzasezerana nabo hanyuma y'iyo minsi, niko Uwiteka avuga, nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo niho nzayandika. Mu isezerano rishya, mu isezerano ryo gucungurwa, mu isezerano twagiranye na Kristo cyangwa se Imana yadusezeranije, harimo gucungurwa kandi amategeko akandikwa mu mitima yacu. Reka muri aka kanya dusabe Imana itwemeze ko twacunguwe muri Kristo Yesu. Tumenye ukuri ko muri Kristo Yesu twamaze kubaturwa ku mategeko, ariko tugomba cyangwa dufite kwera kw'amategeko muri Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu dufite twera imbuto za mwuka. Muri Kristo Yesu, Kristo ni umuzabibu, tukaba amashami, tukera imbuto za mwuka. Muri aka kanya reka nkurarikire kwemera igitambo cya Kristo, kuko niho bishoboka kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohorezwe muri wowe. Muzamenye ukuri, ukuri niko kuzababatura.